Nyagasani we, ugakuramo ikariso ikanga kuvamo, noneho ukicara ukumva umwana ra. Nawe ibaze nyine kujya kwicara kwa kuntu utwite. Ni nko mana birabaye. Yewe ni nk'ibiri kumbaho. Noneho iracyari nto maze. Wowe biri kugenda gute? Byacitse. Turi outside. Ese umutipe wawe uwutenda acishamo akagera gutyo n'icyo agakunda akanyenyeri. Nyamuneka mwirinde amakariso. Ntabwo ari meza ku muntu. Amakariso ku mubyeyi akaga ntabwo kinjira. Amakariso ku mubyeyi igisusu kiragenda kikagenda. Kiranabura se? Kirabura. Nzi ko abajama ari bo kimwe. Amakariso ku mubyeyi amazi shu. Mwege mujye mwambara, buriya na Fani nta kariso yambaye. Mujye murekura akayaga. Mujye mureka akayaga. Oya buretse. Nzayinyweraho tugereza mu cyumba mu rugo. Ibintu byo kunyweraho kuri kamera. Ese tukumva. Oya wumva iki. Kuri kamera. Twavanye mu rugo wigeze ubona nyambara. Twavanye mu rugo wigeze ubona nyambara. Gatangaho ni fresh. Pe nk'umukobwa wese uri kureba kiriya kiganiro, umugabo wanjye mutazamutwara ariko nubwo ari mwiza reka mutage. Ni mwiza ariko mutazamutwara. Najya iwabo akankarabya ibirenge, umva nananiwe akankorera aka massage, nta kintu atankoreraga pe. Washyizemo n'ibanga basi. Reka nigishe n'urugo n'abantu bari gukundana. Noneho wahuye na Tony, iyo wahuye na Tony uraba ari inkuru. Oya nyine ari kwigisha n'abadukurikiye. Sheri wanjye bareka mbahe story uko byagenze. Bikajya bigenda gutya arambwira ati ibyo kuzaba biri gutaha ngo bahitiriya undi baze tukibanira. Nkunda abatipe bafite gahunda. Ariko nkatekereza kuri Mary wese nzajya kuvuga bwira Mary ko nishingiye gute. Aho natekereza ku mwana afite mu nda mwana bati sinagomeza kuba jyenyine n'abana na papa w'umwana. Ikintu ngiye kumukorera reka mbane nawe. Ubwo nahise mbana nawe rero. Sheri ajya nsetsaga. Yirirwa nyirigita byacitse. Waryoshya n'ibanga ahubwo wishyiramo ibanga. Cya kwa Fani mugari gutwita birakubereye pe. Umwe abandi bagenda bagacuyuka. Yo. Ugatera n'umugeni. Fani ni ukuri congratulations my sister. Ibihe byose man uyu mugabo ararenze bro. Ejo bundi avuye Frigate. Ejo bundi avuye ahandi mu gihe. Ejo bundi avuye gukina Prison Break. Reka batera inkuru rero yinda bajya kuyintera. Reka tumwegereze ujya duha ubuhamya uko byatangiye. Weho nushaka n'ibiri kubyumva kuko urabizi uko byatangiye. Yego gutera story bano bantu bari kutureba rero na story Tony. Ese yarabyibushye yabaye na uko byagenze rero na muhungu ajya kuntereta. Tubwire. Ndabikunze pe mana we. Cyakora nanjye Imana izampa umugabo mpaka yagiye. Tony noneho ni ikigo iwawe kinaretse. Imana izabimfashemo bicemo. Oya ni ukuri. Shana ukuri. Yes, reka nongere ngo ikaze wakomeje gukurikira Afrimedia Rwanda, wakoze subscribe nawe turabikora icyo gihe nako kanya. Aho waba uherereye hose, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba, kamubwire ngo nimba umeze neza shimira Uwiteka, niba utameze neza ejo bizagenda neza. Aba diaspora twari tubibagiwe bazana twica. Ariko shaka kunda aba diaspora kuko nta kiganiro nta hitira umuntu ashobora gukora adashyiramo diaspora. Bari mujye mwemera turabemera. Mujye mwemera. Nyine n'ubu nk'uko wavuga ati n'abari mu mujyi wa Kigali. Aha igoryo murabura mwana. Ni ibisanzwe. Aya nabumvishe mwemwe turaziranye muvuze diaspora. Ya akana akanyenyeri ka Western Union cyangwa akanyenyeri ka World Limited. Bagakande turebe se. Gani mugakande kugira ngo bemere ko muri tugerageza tukareba. Kugira ngo tuyemeze ko muri aba diaspora. Abakurikiye bande na bande. Abakurikiye Afrimedia Rwanda, abakurikiye Tina Rwanda M, abakurikiye Fani TV de Sekati bro. Icyamamare. Ko wiga imibare yari iri hasi, desa Sekati yashyize. Umwana w'umunyarwanda. Desa Sekati ni umwana w'umunyarwanda. Wagwan, bimeze bite? Bimeze bite? Itabi rimeze gute? Tuzagakate dukata ibiki. Itabi riranyobwa. Itabi riranyobwa. Urumva? Ariko ngiye impamvu bari mba nifite zino swingi za dad. Nanjye usanga ariko itabi ntabwo. Yare. Ntabwo ariko. Nyine. Tujye tunagacishamo babimenye. Nizere ko mumeze neza, murabona ko noneho nambaye nk'abadeperi, hatazagira umuntu wongera kunjagira. Bereke n'inyuma. Ari gukora Ego ikintu. ADPR we. Kamera bava kuri telefone, ureke gutereta. Utaberetse inyuma. Bose mwahabonye. Bereke na nyashi. Nyashi na nyashi na Kamera bajyane. Oya do, turi do, reba dore do. Turi. Nyine arimo gukora ikintu. Oya, Tony. Tony utabona azunguza nyashi, ejo ntabwo yari ari mu Rwanda. Nyine yagiye gushaka experience. Mu gitondo nibwo yibona. Bereke ukuntu bazunguza. Nyine twereka. Ndazunguza iki? Urubaho barugira gutya. Kunganya. Tony bimeze bite? Mumeze bite? Tony Se wageze mu rugo? Kuva Fani wageze mu rugo? Yava ariko uyu noneho yabonye nibwo tumuzanye, sibwo bwa mbere, sibwo se wafashe ibiki, wowe wisize iki? Inde njyewe wisize itovu. Nawe se dupfuye iki aka kanya? Muganga bita amatovu. Niba bayisize itovu, niba bayisize imibirizi, Fani nyine ejo yaravuze ngo aratwite, niba yara ikirimo simbizi. Fani ni ndabona waguteye. Ariko Tony ishobora kuba irimo. Tony reba, Tony reba ukuntu irimo. Fani ndabona waguteye. Umukobwa ugira umugabo ufite intuzi ibyo Annette. Turi wowe. Fani bimeze bite? Bimeze neza, nubona ukuntu abyibushye. Ibaze ko aribwo twibutse ko twari turi mu kiganiro. Ariho ndi gusinzira. Nanjye ndi gukubita pongi mu kanya. Bashobora kuba twagasanga nasinziriye. Turi wowe. Yo, umva dore gahunda ihari twaje mu Banyarwanda. Bantu mutazi Ikinyarwanda, bantu muzi Ikinyarwanda, bantu muzi ho gakeya. Twaje muri gahunda yo gufasha umuntu witwa Fani. Bamuteye inda, urumva? Nyamuneka mureka tubyinjiremo ni. Oh yes, nawe nyine turi kubivugaho, sibyo? Niba twite biremewe, uhite wibaza nawe umuntu wamushoboye, dore ko bavuga ngo turi baramushoboye. Fani nirihe banga byagenze gute, nirihe banga? No kwijuta. Fani nirihe banga wakoresheje? Banga no gutwita nyine. Byakomeje kugora. N'uyu waguteye inda cyakagenda biteze yibaye nawe aruzuye. Nduzuye gute? Izo nzara zawe ziri kujya. Niba ndaguteye inda ariko mfite amatsiko yo kumenya umugabo wateye Fani inda, nubwo turi mu byishimo. Tubwira abantu batameze neza ntibihangane. Abameze neza bakomeze bamere neza, turi mu byishimo natwe. Now I'm happy. Today umwana amuzane okay. Ubu turishimye ku byishimo by'ingenzi. Mbabura utamukomeretsa, sibyo? Urumva? Nyabuneka rero. Fani byagenze bite? Iyo ndwara yaje. Indwara byagenze bite? Indwara yaje. Fani gutwita rata ni byiza sheri. Watwise bigenze. Sheri. Fani gutwita si biryoha. Ninde waguteye? Ako cyakora abagabo bariharara. Mwabagabo. Ninde waguteye? Inchwe. Kari no gutera disi. Uze gucunga hano. Aho nyine uri kwa gukubita umugeri. Ukaba wateye inda Fani. Ntabwo azi kwitera. We nawe arashoboye. Gute se ashoboye? Arashoboye. Baby. Yagufatishije iki? Yagufatishije. Cya gihungu cyaravugaga ngo gikunda mu ishyamba ryawe ufite ku gatuza. Yewe nshaka kuzarikata kugira ngo kitongera kubikunda. Ndikumva riri none. Umva iryo shyamba ntabwo umubyeyi babara duhinduranye, umubyeyi ntawe ukunda iryo shyamba. Ngaho duhinduranye. Oya, kereka unteruye. Oya, kereka unteruye. Icarane kosa cyo. Wifate umubyeyi niba uri kumuhamurira nabi iyoroshye. Nyine iyoroshye man. Ibi biri mu gatuza ngo biri kumubangamira. Ishyamba. Ye kubangamira. Ishyamba. Uwo jyahamagara nk'umutipe wamuteye inda akamubwira ngo sheri izuba riri kuntukira. Oya ahubwo ngo sheri ngo niba ushaka ka gasambusa bakoze muri 2006 ari kuca. Tone tubwire gutwite wajya kuvuga. Uzi ntwite cyakora kutwitabira byo. Ni ikihe kintu cyakubangamira? Ikintu cyambangamiraga ni ukuba narahamagaraga umugabo wanjye shanga ngurire keke shanga mubu. Keke imwe y'ijana. Ntabwo si izuba ryizi ziri kunogera. Oya, ahubwo izuba dore ikintu cyambangamiye kindi ni ukujya muri tuwarete kwituma mana birabangama shawe. Mana nyagasani we, ugakuramo ikariso ikanga kuvamo, noneho ukicara ukumva umwana ra nawe ibaze nyine kujya kwicara kwa kuntu utwite niho mana birabangama. Yewe ni nk'ibiri kumbaho. Noneho iracyari nto maze we biri kugenda gute? Byacitse. Turi outside. Ese umutipe wawe uwuteye inda acishamo akagira gutyo n'icyo agakunda akanyenyeri. Ubuki? Anyways, Uri kwinyuza hirya no hino. Kandi ariwe wayimuteye kagira inkuru. Se nabona reka. N'abantu mwe mwese muri kureba kino kiganiro. Nabona reka wonga ngatera. Uyu mugabo wanjye ikibazo cye ntabwo ajya apfa kwemera ibintu. Ibaze ko ari kumbaza umuntu waneye inda kandi ari. Nabona reka wonga ngatera inda rata. Umuntu areka wonga atera inda. Byari navuga. Abagabo b'iki gihe basigaye banyaka ngo ni batera amada. Ngo barye imiteja ngo bagatera ibihuhwe ngo bajya ngo nazo bagatera amagi y'inkoko. Waba wakoze ibintu mbere ya saa. Ariko Fani, reka tugire abantu batatwite by the way. Abantu batwite nyaboneka mwirinde amakariso. Ntabwo ari meza ku muntu. Amakariso ku mubyeyi akaga ntabwo kinjira. Amakariso ku mubyeyi igisusu kiragenda kikagenda. Kiranabura se? Kirabura. Enzi ko abajama ari bo kimwe. Amakariso ku mubyeyi amazi shu. Mwege mujye mwambara buriya na Fani nta kariso yambaye. Mujye murekura akayaga. Mujye mureka akayaga. Oya buretse. Nzayinywera tugeretse mu cyumba mu rugo. Ibintu byo kunywera kuri kamera. Ese tukumva. Oya wumva iki. Kuri kamera. Twavanye mu rugo wigeze ubona nyambara. Twavanye mu rugo wigeze ubona nyambara. Kandi Fani. Uyu mugabo nakasamo. Njyewe nanywera mu kiganiro. Nabangogera nicyo kibazo cyawe. Urongera kubangamira uno mu mama. Umva mugabo ndaguterura nju umva nge nono. Rodo. Urije yako. Urije yako. Do. Sibeko. Ugiye kumucinya. Baramwitaba. Gero uno mumuga yitaba umugabo ari kumwe n'umugore ngamwitabe none nkwereke. Itaba. Itaba. Jose. Opa turi mu kiganiro kandi ndi kumwe na sheri wanjye atabyumva. Nawe uri mu kiganiro. Ubivuze neza iyo wibeshye ukamutereta. Oya utabivuga. Nawe ukubita ipanu. Icyo avuga be. Be icyo avuga. Oya kuki wundi umugabo kuki akumenyera. Oya atavuga by'iki no ahantu akorera aba ari ibibazo. Umugore agira depression. Sheri ahantu ukorera aba ari ibibazo. Sura kaisa ko. Reka tujye kubasuhuza abakunzi ba Tina Rwanda mukaze ko mumeze neza aho muherereye hose mu bice bigiye bitandukanye byonda kwa ukatugira mugire amahoro. Cya kabiri Afrimedia Rwanda, cya gatatu Fani TV Desasekati, mukandeho subscribe, like, share ndetse na comment. Ubundi mujye muza munadusure murebe ahantu by the way. Hari ribise aho hose badusure kuri social media zacu tubane 5 5. Turi outside. Ariko iri shyamba ntabwo dushaka pe. Reba rino shyamba ntabwo dushaka. Man, cyo ko ufite umugabo mwiza. Rino shyamba muri iyi minsi kandi yambaye ubusengeri bwa mugize. Usikaye unyegeye unkoze iri shyamba. Umwana agahita nkubita imigeri. Ako Fani. Dore ari kuvuga ngo ni byiza urajya ngo afate ku ngufu. Ndagusubita kuko turayitema ntitujya mu muryogoshe. Ese kamubaza. Turaritema. Doni kujya urabura abantu wagwana. Ku ngufu wundi bibaho. Ntabwo yanyise ngo urambwe ko njya ndabura abantu ngo narabuye Fani uburyo muri iyi minsi azajya guhane azajya akora neza akazi ashinzwe mu rugo rwe. Kubihunze se no se. Ndi umwana. Wabaye seriye mani kandi bari gukurikira ino nkuru bari kubona cyakwa Fani mugari gutwita birakubereye pe. Fani. Kumwe abandi bagenda bagacuyuka. Yo. Ko gatera n'umugeri. Fani ni ukuri, congratulation my sister, ibihe byose man, uyu mugabo ararenze bro. Ejo bundi avuye Frigate. Ejo bundi avuye ahantu mu Ejo bundi avuye gukina Prison Break. Reka mbatera inkuru rero iyi ndabajya kuyintera. Reka tumwegereze uburyo yaduha ubuhamya uko byatangiye. Weho nushaka n'uri kubyumva kuko urabizi uko Urabizi. Yego, gutera story bano bantu bari kutureba, rero na story Tony. Isi yarabyibushye yabaye ukuntu byagenze rero n'umuhungu ajya kuntereta. Tubwire. Yaranteretaga kandi akaza akanyishyura amafaranga menshi cyane. Twaje gukora ibiganiro bareka bishyura abo bavuganye, ariko ngiye akankubira nka kabiri. Wow. Bitangira kuye abasi umujama nagera akangura utuntu tw'utubiya, akangura utuntu tw'udufanta. Hacemo iminsi banatangiye kunyamagarisha nkagira ngo ni ibiganiro, akambwira ngo umeze ute? Naza turakora ikiganiro nijoro gutyo ko ndabumamagaye nijoro. Ngo hoya ngo urareba none se ngo wageze mu rugo amahoro rubiki se? Urukundo rurakomeza. Kugenda biza gutya. Nabwo se uyu nguyu koko ko nayo nkunda n'aba YouTuber. Uyu nguyu ateye aturuka he? Aya muca amazi rimwe na rimwe wamubeshya ngo ndi bize ngiye guteka, rimwe na rimwe kugira ngo mukupe tu. Tutazongera nyine tutongera kuvugana. Tipe hashira umwana uranyandikiye message. Bebe nese wasoje guteka wariye. Uzi Fani naguciye mu ijambo. Abatipe bashaka gutera inda, abatipe bashaka kukurambikaniza guhakesha. Urabibonye? Urabibonye? Kera ko niyo nzayicara bimeze bite? Nase ntufite umugore? Gute mwagize umugore wawe usanga muri telefone yawe harimo umukobwa wandikiye ngo bimeze bite wariye n'ibiki byagenda gute? Wari uzi ko mfite umugore? Ngo reka ngo ngewe nta mugore ngira. Uretse gato Fani tukira ngo muri make wari uzi ko afite umugore hafi n'umwana. Noneho mvuga ati ibijyanye n'ibyaha YouTube bari bacyatsa birirwa batubeshya ngo baradukunda kandi izindi baguha izindi birameneka noneho sasa. Akongera amagambo ukaba byose urabishyize hanze. Waretse ako wa mugabo reka avuge ari kubwira inkuru ntajya abwira n'abadukurikiye. Bamubwishwe n'ambwa rero mungu papa no wirirwa unyikururaho ngo warankunze kandi ntabwo byavamo. Urabizi iyo umuntu aza gushyiramo agacupa mvugisha ukuri ntabwo byavamo. Tipe aragigira aranyihorera akajya yisekera angurira byeri ndasinda. Wasinze koko wabaye fresh. Aje arantegera moto ndataha. Bukeye mu gitondo arambwiye ngo uziko warabimbwiye gukira gute ndabihakana. Urumva wari wasinze ntiwibuka ibyo mwavugaga. Ndabihakana. Haciyeho iminsi arongera angurira byeri nka kwa kundi turaganira. Mbona ari kunyesha udukeya nawe ari kurya hagira utuntu tujyaho ku munwa agafata serivete akamanagurira abasezeye. Zira ubuhoro. Agenda ntera injuga gake gake ngenda ngwamo birangira dukundanye sibyo byo. None se iyo yangiye kubivuga byose. Wewe nkoraho ngewe mbabaye. Hacemo iminsi njya kumusura umuhungu. Koko ndakekaga ngo afite umugore nsanga ntawe afite. N'umwana ntawe nasaze ntawe. Aba muri gato yibana yitaye. Haciyemo iminsi nta kintu yigeze anyaka. Haciyemo iminsi nta kintu kwanga. Baje ntabwo yigeze anyaka. Uko biri umwana mwiza ndataha. Sindi umwana mwiza. Nabonye she. Haciyemo iminsi itatu na ibyumweru bitatu subira kumusura. Arayakira kwa kundi. Urumva nyine umvuga ati nge nibone wewe wavugaga yuko serije cyangwa uvuga ko ari umutipe w'umushuti wanjye ariko nyine mbona anyesha udukeye. Arangije uwo munsi arambwira none se bebe ko nyine hari ukuntu mba nkwiyumvamo ukuntu waretse tugakundana. Numva ari burage none gute nakundana n'umuntu unkoresha. Haciyemo iminsi ndongera ndakora. Abakoresha nayo kira abakoresha bubahwe. Abakoresha bazi gushyira mu gaciro icyo umuntu akeneye. Uretse gato Fani uretse gato nyine niba uzi yuko ufite umukozi wawe wamuhaye ukamwitaho mugakundana ko byavamo n'ibindi. Apana abakozi mu rugo ariko. Nyine kubonye nyine umukoresha uri we wese. Ariko udafite iki umugore. Udafite umugore biremewe. Noneho icyo gihe kindi bwa gatatu njya kumusura. Nsanga kumbe yateguye yuko turi busohoke. Yangura utwenda turi bujyane muri piscine koga uturungu two turagenda turoga mbona ni feeling za dada ati wow. Nubwo yansabye ko dukundana nkaceceka ariko uko biri arimo neza. Yarangiye nanizana gake gake ngeze aho ngaho noneho tubiganiraho neza turakundana byimbitse. Ko buri najya kumwisurisha. Nk'umubyeyi mana. Ko buri najya kumwisurisha, kumwisurisha ngataha ntabirenze. Areka pfa ko namwemereye. Kera kabaye njya kumusura bya bintu nihaye ngo ndataha. Byarangiye ariko nako nyine byarangiye tuganira nk'abantu bakuru. Tumaze kuganira n'abantu bakuru rero Wow. Zerekane yishyiriyemo akagofero ibyo bintu muri kuvuga. Umwana. Tumaze kuganira nk'abantu bakuru. Yatse umutuku. Sibyo? Yes. Nyine tumaze kuganira nk'abantu bakuru nyine turaganira haciyemo iminsi mbura ukwezi kwanjye. Ndamubwira arambwira be nyine ngwino tubiganireho aransohokana turaganira turaseka abana mbona ntabwo kubera ko n'abahungu bibabwira nyine bagahita bitarutsa iki n'iki mbona nyine ntabitewe komantere ndavuga ati aha ngaho ni fresh pe nk'umukobwa wese uri kureba kino kiganiro umugabo wanjye mutazamutwara ariko nubwo ari mwiza reka mutahe ni mwiza ariko mutazamutwara najya iwabo akankarabya ibirenge umva nananiwe akankorera aka massage nta kintu atankoreraga pe Washyizemo n'ibanga basi. Reka reka nigishe n'urugo n'abantu bari gukundana. Noneho wahuye na Tony, iyo wahuye na Tony uraba ari inkuru. Oya nyine ariko ari kwigisha n'abadukurikiye. Sheri wanjye bareka bahe story ukuntu byagenze. Bikajya bigenda gutya arambwira ati ibyo kuzaba biri gutaha ngo bahirya undi waze tukibanira. Nkunda abatipe bafite gahunda. Ariko nkatekereza kuri Mary wese nzajya kuvuga bwira Mary ko nishingiye gute. Aho natekereza ku mwana afite mu nda mwana bati sinagomeza kubaho jyenyine n'abana na papa w'umwana. Ikintu ugiye kumukorera reka mbane nawe. Ubwo nahise mbana nawe rero. Sheri ajya nsetsa aha ngaha. Yirirwa nyirigita byacitse. Wajya ushyiramo n'ibanga ahubwo wishyiramo Ase ibanga. wahise akavuga ariko uko abyumva. Be mwana yagukumbuye basi mvuko nari gutera imigeri. Umugore wo nukuri abantu nukuri ndabishimiye nukuri yo nukuri ndabikunze pe mana we cyakora nanjye Imana izampa umugabo makeya. Tony noneho ni ikigo wabona kinari. Imana izabimfashemo bicemo oya nukuri yo sha nukuri murakundana pe Fani nukuri nishimye noneho uzi kuba mufite umwana mana urukundo rwanyu rugiye kwiyongera kurushaho. Rugiye kwikuba kabiri. Umva rugiye kwiyongera. Ba bantu rero bacika intege bateretse umukobwa bakabona byanze akamara bucira amazi igihe ukomerezaho ufatireho ukora uko ushoboye baby sinzi ukuntu byagenze. Ushobora bake nyine abatipe nyine beza nk'aba ni kwihangana rero reka mbwira abantu badashobora kwihangana ni babandi badashaka batubatse urugo neza iyo wihangana buri gihe ugahora wihangana urugo uraguha kandi n'umugore wa mbere ikintu akunda umuntu wihangana akunda umuntu wihagararaho akunda umuntu wiyubahisha ikindi abagore bakunda umuntu bahakeya by the way cyane rega buri mugabo wese ari cyakora nge yo akoshye aha buri muryango wose uba wifuza ko umuntu umugabo we cyangwa umugore umwe yaba yiyubaha akubahisha umuryango sibyo agaharanira n'iterambere ry'umuryango iyo icyo kintu kibuze Zenkurabuye dore ikindi kintu rero ngiye kuvuga nanjye mbwira Fani nk'umubyeyi utwite Fani uzambara ukibya uzakomeze ukore siporo sibyo siporo ni ingenzi sibyo cyakora umwana wa mbere araryoha noneho yaragiye aba inzobe aragenda aba mwiza ibaze ko nta na make-up buriya Fani zimuriho ntabwo ajya yitera make-up ntabwo nyitera make-up kubera kuva nahura na bibi wanjye ntabwo nyitera make-up uzi iki ko yanyemeye cyakora mushyize inkuru hanze ishyushye pe ishyushye dore mama cya Tony tugiteye ishyari sha nyine nawe nashaka umugabo Imana biranshimishije tu ye nkunda inshuti zanjye zishimye ziri noneho mu rukundo rumeze gutya mani mwitegura undi muntu mushyashya mu buzima bwanyu ni ibintu aba ari iby'agaciro oya na Afrimedi ya Rwanda tugiye guhindura izina twite umva tuyite amazina yacu kera ko yafite channel bitaga Sajunande ntabwo tumuvuga Ako cyakora Fana abereye kuba umubyeyi Jamana Nyagasani we nge byandenze nyine tu tuba twabakoma maye murarenze nyine ntabwo nge niyumvishaga ko ibintu nyine ari byo tu numvaga yuko ari za burage zanyu ariko Respect kabisa. Baduhe comment. Batubwiye niba tuberanye cyangwa pe se ba bantu birirwa bagera ubu nabonye umugabo noneho. Za niba ushaka za nimero za muzisibe. Bose bari babizi, bari bazi ngo bari bazi ko ngo nzapfa nka Yesu. Yesu yapfuye nta muntu, nta mugore. Biranshimisha. Nyamuneka rero turabibutsa gukora subscribe, comment, share na like. Umva, ibintu byose bigende neza. Reka dusuze na kameramani wacu Jean Paul. Ewana. Kameramani ariko ngo afite ikibazo cya ntuza cyashya cyo kugira. Ntabwo ajya agira, ntabwo ajya abasha. Kameramani ihangane, Imana izabikemura. Kameramani ihangane, nitubona umuntu uza kwamamaza ya miti y'akanyabugabo tuzaguhamagara. Fana imbere twarayicuruza. Oya. Umuntu twakoreraga. Ujya ureba nka kure. Kontana yararangiye. Kontara nitwajya kubona ibyo kontara, tuzabwira uwo muntu tuvuga ati rero muri kontara dushyiremo ko kameramani agomba kujya abona. Kameramani iki kibizo. Kameramani uze kugakata kano kantu k'akabizo. Bagifashe sawa. Umva nyine shamana cyakora abantu budakundana nyine abantu mudakundana, abantu mutagira abasheri mwaragowe akoshye ni ukuri. Ubwo rero ikintu tubibutsa, umva kuri Dina Rwanda ni udushya gusa, Afromedia ni udushya gusa, kuri Fani 150 ni udushya gusa. Mwebwe ikintu muzajya mukora ni ugukora comment, like and share, mumbebe twigendere, like turabakunda, turekane na cyato. Urumva ikindi turabakunda. Fasha usigare wivugana. Kameramani wegumisha ikindi twibutsa abantu nyine reka banza muhagurutse, it's okay. Mureka manza muhagurutse aho mana yanjye. Twigendere tuve mu kiganiro. Umva nari mwakoze ikindi banyarwanda ahantu mufitanye muri hafi gushyingirwa, muri hafi kubana, muri hafi nyine gushakana, urukundo nirwo rwa mbere. Sijye we kundana n'uwo washatse wahisemo, kundana n'uwo wigeze kwifuza, kundana na wa wundi shaka nawe niwe uri mu nzozi zawe, kundana na wa wundi wavuga ati icyamuriye. Iyo ukundana n'umuntu ukunda burya bigenda neza n'Imana ikabafasha, sibyo? Ariko iyo uyobye Imana buryo urabyumva nawe. Ariko iyo usenze ukavuga ati Mana ndasaba uyu nguyu, ni ukuri Imana irabafasha mu rugo rwanyu bikagenda neza. Turabakunda rero nyaboneka, ni urukundo rwa rundi nkanjye Tony n'abandi mwabonye twe turi kumwe barabakunda. Mugomeze gukora subscribe, comment, share kuri Dina Rwanda yemo Fani 150 Afromedia Rwanda. Ciao ciao.